Nyagasani Yesu nabane namwe. Nawe kandi namwe. Amagambo y'umwivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Yohani. Ugorobye abigishwa be baramanuka no ku nkombe y'inyanja. Bajya mu bwato berekeza hakurya y'inyanja ahagana i Kafarinawumu. Nuko ubiriraho kandi Yesu atarabageraho. Haho umuyaga mwinshi inyanja yitera hejuru. Bamaze kugashya ahantu h'amasitadi 25 cyangwa 30, babona Yesu agenda ku nyanja ageze hafi y'ubwato, ubwoba burabataha. Nibwo Yesu ababwiye ati, nimuhumure nijye. Bashatse kumushyira mu bwato, babona ubwato bugeze ku mwaro aho bajyaga. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Rimwe umwana w'imfubyi imyaka 8 abaza umwe mu bashumba ba Kiliziya ati, ko Imana idukunda kandi ibyo nkaba nanjye ntabishidikanya, kukemera ko tubabara. Uwo musaserodoti yaramubwira ati, mwana wanjye icyo kibazo wibaza nanjye ndakibaza. Yari umwana w'imfubyi muto, tukemera kutubabara tugahura n'ingorane. Ati, nanjye icyo kibazo nanjye ndakibaza. Ariko mu bisobanuro yamuhaye mwibutsa ibintu bikomeye, ko nubwo bimeze gutyo, nubwo twababara gute, Imana itatwanga. None se niba Imana itatwanga, kuki nyine yemera ko tubabara? Ese niyo iba yabishatse ko tubabara? Turibuka Kristu, abanyarwanda bose muri rusange bazize Jenoside yakorewe Abatutsi. Kuki Imana yemera ko akababaro nk'ako kabaho? Ntabwo ari uko Imana ibashatse kutubabara, yewe nta n'uruhare iba yabigizemo ngo tubabare. Ubwigenge bwa muntu, icyaha cye, kwemera kumvira Shitani kurusha kumvira itegeko ry'Imana, ni bimwe mu bishobora kugeza umuntu habi. Nyamara nubwo bigenda gutyo, Imana yo ntidutererana. Ijambo ry'Imana dusanga mu ibaruwa Pawulo mwandikiye Abanyaroma ribivuga neza. Ngo niba Imana iri mu ruhande rwacu, umubisha wacu yaba nde? Yo itimanye ndetse n'umwana wayo, yaba urite kumuduhana n'ibindi byose? Pawulo mutagatifu ati, ni iki cyadutandukanya n'urukundo rw'Imana? Ibyago se? Ibitotezo se? Agahinda se? Urupfu se? Ibyaha byo mu ijuru, ibyaha byo ku isi, ndetse yewe n'iby'ikuzimu, nta gishobora kudutandukanya n'ukuntu Imana idukunda muri Kristo Yesu. Ibyo niko bimeze. Yesu Kristo nawe ati, nimuhumure nijye. Muri ibyo byose bituremerera mu mateka mabi twanyuzemo, aruhije, ashaririye, harimo nyine Jenoside yakorewe Abatutsi, Yesu Kristo ntabwo yigeze adutererana. Ati, nimuhumure nijye. N'uyu munsi aracyakubwira ati, mwana wanjye humura nijye. Nijye uri ukuri hafi, nijye ukurengera, nijye uguhumuriza. Ivanjiri Yohana umutwe wa 6 twazirikanye, twahereye ku mutwe wa 16 kugera ku wa 21. Amagambo abanza atwereka ko Yesu Kristo yari amaze gutubura imigati, nanone agaragaje impuhwe ze.
amagambo akurikira twasomye umunsi nayo atwereka Yesu Kristo arimo asobanurira abamukurikiye ko ari we mugati w'ubuzima. Ibyo byose biratwereka ukuntu atwitaho no mu bihe bikomeye, no mu bihe by'amage, no mu bihe dufite ubwoba, maze akaduhumuriza. Ntidushidikanya ko no mu bihe bikomeye aba afite ububasha bwo kuza na nyuma y'ikibi kimeze gute akaduha cyangwa akatugeza ku cyiza gisumbye icyo twari dufite cyangwa twari twiteze. Ntabwo yajyaga kwemera ko urupfu rubaho yataza kuba azi ko izuka rizabaho. Ikindi kandi no mu mibabaro yacu no mu ngorane zacu abashaka kutwiyegereza kurushaho, iyo nayo ni ingabire ikomeye, ariko kandi n'ikimenyetso cy'urukundo rwe n'ubudahemuka bwe. Si n'ibyo gusa, no mu mibibi tubaho arakomeza akaturinda, kandi hari byinshi aturinda. Tumushimire ko atadutererana kandi akaba atareka kutuba hafi. Ikindi dukwiye kuzirikana nubwo bimeze gutyo ducika intege, tukiheba, tukananirwa. Aho rero niho shitani igidufatira. Dufatanye kuyitsinda, twitsindisha intwaro Paul Mutagatifu mu ibaruwa yandikiye Abanyefezi atubwira ati bavandimwe, banzi turwana si abantu, n'ibikomangoma n'abagenga b'isi y'umwijima, mwambarire intwaro zikomoka ku Mana. No mu bihe bikomeye, no muri bihe twibuka amateka mabi twanyuzemo, izo ntwaro turazikeneye. Izo ntwaro Paul Mutagatifu avuga mu ibaruwa yandikiye Abanyefezi umutwe wa gatandatu ku murongo wa 11 kugera kwa 18, ni ukuri, ni ubutabera, umwete wo kogeza inkuru nziza y'amahoro, ni ubutungane, ni ijambo ry'Imana, ni isengesho. Ufite izo ntwaro uba ufite ihumure, ufite Yesu uburinzwe nawe. Ariko kandi umwanya nk'uyu nguyu Yesu Kristo atubwira ati nimuhumure, mwigire ubwoba, nijye. Abaduhaye n'ubutumwa bwo guhumuriza abandi, abo bataramumenya, abo bagihungabanye, abo bagifite ubwoba, tukabegera tukababwira tuti bavandimwe, Yesu arabakunda, ari kumwe namwe. Ni nubwo imiyaga yahuha ari myinshi, inyanja ikitera hejuru, Yesu Kristo arakubwira ati humura, ndahari, nijye. Ariko ikintu ahantu abangaba yahumurije ngo bari barihe, bari bari mu bwato Kristo Yesu akozwe, bifite icyo bisobanuye. Bari bari hamwe mu bwato, ubwato Yesu Kristo asangamo abana be akabahumuriza, twabugereranya na byinshi. N'umuryango wawe, umwe atari kuri ruriya ruhande utandi atari hariya, ubwo twunze ubumwe muri ubwo bwato bwitwa umuryango wawe, akabuzamo rero kwabwira ati mwiryana, mwimarana, mwikwitana wa mwana, ubwo nimuhumure, ndahari. Ubwo bwato twabugereranya n'igihugu, ariko cyane cyane ubwo bwato twabugereranya na Kiliziya. Yesu Kristo aza agahumuriza abana bayo, agahumuriza abayirimo, akabibutsa kumurangamira, akabibutsa ko hari, kandi ubwo hari nta gishobora kubatera ubwoba. Ni nayo magambo Pawulo intumwa yandikiye Abanyafilipi mutwe wa 4 murongo wa 4 kugera kwa 7 timuhure mwishima muri Nyagasani. Iyo babwiraga atirengagije ko habaho ibibabaza abantu n'ibibarushya, ahubwo icyari gikomeye n'ibanga yaragiye kubahishurira, nimwishime muri Nyagasani, mbisubiyemo nimwishime, ubugwaneza bwanyu ni bumenyekane ku bantu bose, Nyagasani ari hafi.
ati ntihagire ikibahagari ku mutima ubwo umenyesha Imana icyo mukeneye cyose muyisenga muyinginga munayishimira ati amahoro y'Imana arinze kita ubwenge cyose azasendera mu mitima n'ubitekerezo byanyu muri Kristo Yesu.